Ndabaramukije nshuti bavandimwe, Yesu nashimwe. Uyu ni wa mwanya w'ikiganiro sobanukirwa mugezwaho na CBN TV. Muri kumwe na Nzayisenga Didas, umushumba mu itorero Presbyterienne mu Rwanda. Uyu munsi turaganira mu mbaraga zo kwizera n'ibitangaza biva mu kwizera, cyangwa se imirimo iva mu kwizera. Muri make twabonye ko agakiza kabonerwa ubuntu, naho ibihembo bikazanwa cyangwa se bigahabwa abakoze imirimo myiza ubwo bari bamaze gukizwa. Rimwe mu magambo y'ingenzi yagarutse mu byo tumaze iminsi twiga ni ukwizera. Ahari umuntu yakumva ko ari igikorwa kibaho inshuro imwe gusa, ariko siko biri. Kwizera, kugira ngo tubyumve neza, iyo umuntu atarabyumva, hari igihe yumva kwizera nk'ikintu cyabaye bikaba byararangiye. Reka uyu munsi tuganire ku byo abakristo batubanjirije bigishije ku rugendo rwo kwizera n'igitangaza cyabyo ndetse n'imirimo iva muri uko kwizera. Turaganira cyane cyane ku nkuru yo mu gitabo cy'Itangiriro umurongo wa 22. Ndabashishikariza igice cya 22, Igitangiriro igice cya 22. Ndabashishikariza gusoma icyo gice, ariko mu ncamake haratubwira uburyo Imana yagerageje Aburahamu imutegeka kwitambira Isaka, kandi Aburahamu niwe sogokuruza wacu twese abizera. Akatubwira uburyo Aburahamu yagiye gutamba Isaka ariko Imana ikamubuza. Hepfo akatubwira uburyo Imana yahaye Aburahamu umugisha ukomeye. Kwizera kw'abakristo gufite agaciro gakomeye, nyamara hari bamwe bagupfobya bakumva ko nta gihamya gufite. Umukristo agomba gusobanura kwizera kwe neza n'icyo kumumariye, kugira ngo abatizera batamuca intege mu rugendo rwe. Hari bamwe mu batubanjirije basobanuye izi mbaraga zo kwizera n'urugendo rwabyo ndetse n'ibitangaza bivamo. Uyu munsi turaganira ku bitekerezo by'abantu babiri. Umwe ni uwitwa Søren Kierkegaard, wari umuhanga mu bya filozofi, ndetse na Paul Tillich, wari umuhanga muri teoloji. Søren Kierkegaard yavutse mu mwaka w'1813, apfa mu mwaka w'1855 i Denmark. Uyu yasengeraga mu itorero ryo muri leta ya Danish. Yashishikazwaga cyane no kugira kwizera nyakuri, akibaza uburyo yahinduka umukristo by'ukuri. Mu gitabo cye yise Fear and Trembling, tugenekereje gisobanura ubwoba no gutengurwa, Kierkegaard yavuze ko kwizera ari igitangaza kigora abantu kucyumva. Ati, tugomba gukurikira urugendo rwa Aburahamu sogokuruza wo kwizera, tukumva urugendo rwo kwizera yagenze iminsi yajyaga ku musozi wa Moriya gutamba umwana we Isaka. Aburahamu rwa rugendo rwo kwizera, ko kwizera Imana kwe kwamuhanijwe no gukiranuka. Igitabo cy'Itangiriro igice cya 22 hatubwira iyi nkuru. Ntituzi uko Aburahamu yari amerewe igihe Imana yamubwiraga gutamba umwana we w'ikinege Isaka, umwana yakundaga cyane. Imana yari yaramuhaye akuze, ari mu zabukuru. Aburahamu we yahise agenda Imana ibimubwiye. Some umurongo wa 5 mwumva uko havuga. Aravuga ngo Aburahamu abwira abo bagaragu be ati, musigarane hano indogobe, jye n'uyu muhungu tujye hirya hariya dusenge tubagarukeho. Umuntu yibajije uko Aburahamu yumvise amerewe umunota ku wundi, yakumva ko byari bigoye cyane kandi biteye ubwoba kwica umwana we, umwana wawe ukunda. Biragoye kumva uko kwica byari kuba igikorwa cyiza. Ahari bishoboke ko ari nako bigoye,
kwizera, rwa ruhare twabonye, rwa ruhare rwacu dusabwa mu kwakira agakiza, twabonye ko rurangwa no kwihana no kwizera. Ahari biranagoye koko gutera umugongo ibyawe byose, ni nko gutakaza ibyawe byose. Ni ikintu kiranga kwizera koko. Niyo mpamvu abatizera bibagora kumva kwizera, kuko kurenza ibyo abantu bita ibikorwa byiza. Oya, ahubwo ni nko kwica wowe ibyo watekerezaga, ibyo wagenderagaho. Kwizera kwatumye Aburahamu yita ku Mana gusa, ntiyita ku muryango we. Mu gitabo cy'Abaheburayo, urwandiko rwandikiwe Abaheburayo igice cya 11, henda havuga kwizera ibitangaza byavuyemo kwatumye Aburahamu atanga umwana we Isaka, kwatumye ba Nowa, abandi bose, abatubanjije bose bakora imirimo y'ibitangaza. Ntibite ku nyungu zabo, ahubwo bakita ku Mana ibasezeranya, bakizera yuko itabeshya, bigatuma bemera kugira ibyo bahomba. Yakunze Imana kurusha ibindi byose, yemera ko bimuhenda, yemera ko atanga umwana we. Icyo ni igisobanuro gikomeye kiremereye cyo kwizera. Inkuru nziza ariko nanone nuko Aburahamu yasoje urugendo rwe aruhutse. Kwizera ni urugendo dutangira bituvunnye, kuko bisaba guhitamo ngo ibi mbivuyemo ngiye muri ibi. Nanze ibi ngibi byanezezaga, byari bimbereyemo inyungu, ngiye muri ibi ngibi. Kandi nabyo nizeye ko harimo izindi nyungu Imana isezeranya. Inkuru nziza rero yuko Aburahamu yarangije urugendo rwe rwo kwizera aruhutse. Imana yaramuhuruhuye kuko yemeye kuyumvira. Muziki Imana yamubwiye ngo wigirira nawe umwana wawe. Umurongo wa 12, ntukoze ukuboko, aramubwira ati ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu, ntugire icyo umutwara, kuko umenye yuko wubaha Imana, kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege. Imana yaramuruhuye. Twavuga ngo ahwi, Imana iramuruhuye. Yarazi ko ahari agiye kubiterwa n'igikorwa cye kiremereye cyane, ariko Imana iramuruhuye. Kwizera ni igikorwa cy'umutima kurusha uko ari igikorwa cy'amaboko. Ni igikorwa cyo kwiyemeza kugira ibyo uhomba kugira ngo wubahe Imana. Kwizera Imana ni urwo rugendo rwo kwemera kwiyanga, ariko rugatangirana n'amagambo y'Umwami Yesu atubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Hari isezerano rero ry'uko abantu bateye intambwe yo kwizera Imana irabaruhura. Hari benshi bajya banga kwizera bati ibintu abarokore babamo ntago tuzabishobora. Ubuse ndagenda niba wenda we avuga ati abarokore mbona batanywa inzoga, mbona badakora ibi nibi, ati ibyo bintu ndabishobora. Ariko hari isezerano ry'uko kwizera ni icyemezo kigora gufata, ariko iyo umaze kugifata uba ufite isezerano ry'Umwami Yesu atubwira ngo muze munsange ndabaruhura. Nkuko Aburahamu nawe yateye intambwe ahari byari bimukomereye, ariko Imana iramuruhura, abona ntibikimuvunnye. Iyo uteye intambwe imwe yo kwizera, Imana irakuruhura. Birashoboka ko abantu baguseka kuko baba batumva ibyo urimo kandi batabona ibyo wizeye. Muri make, umuntu atangira urugendo rwo kwizera abona bimugoye kuko bisaba kwiyanga, ariko Imana niyo imushoboza, nkuko yaruhuye Aburahamu ikamuha umwana w'intama, akavuga ngo ye kugirira nabi umuhungu we. Namwe murabyumva ko yahise yumva aruhutse. Reka turebe uko Paul Tilike we yasobanuye urugendo rwo kwizera. Paul Tilike yari umuhanga muri teoloji kandi yavuganiraga ibyo twizera. Yakundaga teoloji ariko agakunda na filozofi. Mu gitabo cye yise Dynamics of Faith, impinduka zo kwizera, yavuze ko ijambo kwizera abantu baryumva nabi. Nyamara
ntiryakurwaho kuko Bibiliya irikoresha, ahubwo rigomba kongera gusobanurwa. Paul Tillich yavuze ko hari uburyo butatu abantu bumva nabi icyo kwizera bivuze. Bamwe bumva kwizera nk'ubumenyi cyangwa imyemerere idafite gihamya, nuvuga ngo ni ukwemera ibintu bidafite gihamya, ariko ntabwo ari byo. Abandi bumva kwizera nko kwiyemeza kugira imyitwarire myiza, ariko icyo gisobanuro nacyo si cyo. Abandi bumva kwizera nko kugira amarangamutima akuyobora, amarangamutima runaka. Paul Tillich we rero yaravuze ati kwizera ni ikintu kiba mu buzima bw'umuntu wese. Kwizera ni ukumva ko ibintu runaka bikureba. Ati byanze bikunze buri wese birangira afite ikintu yemera ko kimureba, ntaho yagicikira. Umuntu wese afite ibyo yemeye kubarizwamo n'ibindi yemeye kwitandukanya nabyo. Mu yandi magambo, kwizera kuri ukwinshi, abantu bizera ibintu bitandukanye. Ntazajye umuntu kweshya ngo ntago yizera. Nyine ubwo abashatse kuvuga ibintu runaka, ibi simbyizera, ariko ubwo afite ibindi yizera. Niba atizera Imana nyamana, afite ibigirwamana yizera. Hari ushobora kwizera, hari n'abantu bamwe bavuga ngo ntago bizera, bo bagomba gukora bakakoresha imbaraga zabo bakabaho neza. Ubwo nyine yizera gukora, yizera imbaraga z'umuntu, yizera ubumenyi bw'umuntu. Ubwo ibyo nabyo ni Imana ye, nibyo yizera. Umuntu wese afite ibyo yemeye n'ibindi yemeye kwitandukanya nabyo. Kwizera rero ni ukumva hari ibintu bikureba, ni ukumva hari ibintu wiyeguriye n'ibintu witandukanyije nabyo. Ni ukugira ibyo wemera n'ibyo wanga, kandi bikanajyana n'ubuzima bwawe, koko ibyo wemera bikahindura ubuzima bwawe. Tillich we yaravuze ati ikinyuranyo cyo kwizera si ugushidikanya, ahubwo ni ugukora icyaha. Icyaha yavugaga ni ukwitandukanya n'Imana, ukiha Satani. Ubwo niba utari uw'Imana uri uwa Satani, niba utizera Imana wizera Satani, cyangwa se wizera ikigirwamana cyangwa ikindi kintu cyose. Paul Tillich kandi yavuze ko imyizerere iganje isi iri mu buryo bubiri. Hari imyizerere ishyira imbere amategeko kugira ngo abe ariyo ayobora imyitwarire y'abantu mu mibereho yabo ya buri munsi. Ibi wabisanga cyane mu madini atari aya Gikristo, niyo agenda ashyiraho amategeko ugomba kubahiriza. Hari n'indi myizerere yemera ko Imana ari ifite gukiranuka cyangwa se kwera kuzuye, bityo nibiyivuyeho akaba ari byo biha abantu gukiranuka. Imyizerere wayisanga cyane mu madini yemera amasakaramentu, n'ayemera ko Imana yigaragarije mu muntu. Isezerano rishya ribivuga byombi, rivuga amasakaramentu rikanemera ko Imana yigaragarije mu muntu. Iyo myizerere rero ikemera ko Imana ifite gukiranuka, abandi nabo kugira ngo babone gukiranuka nuko bakira ibyavuye ku Mana. Isezerano rishya ridutegeka gukora ibyiza kuko dushobozwa n'Umwuka Wera, ariko rinatubwira kwakira ubuntu bw'Imana yigize umuntu mu buryo bwo kwizera. Ubwo buntu bukaduha kuba abera. Niyo mpamvu kwizera aho kuri hose kurangwa n'imirimo myiza nk'urukundo, ubutabera, ukuri n'ibindi. Gusa ni ukwitonda kuko hari uwakora iyo mirimo atabitewe no kwizera, kandi ibyo ntibyamukiza, ntibyamuhanira no gukiranuka. Impamvu Aburahamu yizeye Imana ikamuhanizwa no gukiranuka nuko umurimo yakoze yawutewe no kwizera ko yari yizeye Imana.
kandi byarangiye atanawukoze Imana imuruhuye. Tiriki rero yaranzuye ati ubuzima bwo kwizera ni ubuzima busaba umwete, busaba gukora, busaba gukorera abandi. Kwizera kandi bigaragarira mu bimenyetso no mu magambo tuvuga. Ikimenyetso cy'ingenzi ku bakristo ni umusaraba. Umusaraba ufite agaciro kuko twibutsa ko Imana yiyunze natwe muri Kristo Yesu wadupfiriye. Muri make Tiriki avuga ko kwizera bisaba ubuzima bw'umuntu bwose. Si ukubikoresha ibitekerezo gusa, amarangamutima gusa cyangwa ubushake gusa, ahubwo ni ubuzima bwacu bwose. Ni ukwitanga wese wowe ubwawe. Icyo wizera urakiha wowe wese ukaba uwacyo. Kwizera si ikintu ugendana mu mufuka, ahubwo ibyo wizera ni ibituma ugira imyitwarire runaka buri gihe. Mu yandi magambo, ushobora kuvuga ko wizera ibintu runaka, ariko ufite ibindi wizera ari byo bituma ugira ukundi witwara. Ndabashimiye kandi tubonye imbaraga zo kwizera n'ibitangaza bivamo n'imirimo ivamo ikomeye. Ndabifuriza kwizera nyakuri. Imana ibahe umugisha.